turatangiye hari uvango unihabasha guhumeka undi ahamagara sekreteri ayiguye kanze njye guhamagara sekreteri mbere yahagahe harusenga avuga mu ndimi sase mwavugaga ngo ajye guhamagara sekreteri araza aramwitegereza kopa nyakuba uri mu biki utazi kopa ninde kopa n'abanyeshuri barangije kaminuza bari ku rugerero muri Nigeria tandukanye gato nko mu Rwanda mbese urebye ni intore ariko bitandukanye gato kuko intore mu Rwanda abajya ku rugerero barangije secondaire uwohereje ubutumwa nabikoze hanyuma ibyo bakozi ibyo ndibuze kubagaragariza byose birateguye yego nyakuba byose nabyohereje byose nabikoze iceceka ibyo bintu byawe by'indimi dore ni kuri bambara inifomo zabo ni kuri ziba zimeze barangije urugerero intore sorry abari ku rugerero nako twese tugezo the windows lo hejuru hariya nuko mubibona nanjye didi bageza muri rurimi rw'ikinyarwanda mwiriwe nyakubahwa Johnson mwiriwe ndakwinginze icara urakoze nyakubahwa nyakubahwa hari ikintu kinini ngira ngugezeho mukuri se yego rwose nibijyanye n'intore Femi iri kwitwararika nabi cyane uri kuvangira ntore iborezwa muri department y'abenjeniyeri yego rwose ko natekereje ari umusore mwiza nibyo koko kazi ke ni mwiza agakora neza for every other thing else ariko ibindi byose ni zero sinzi niba waramubonye mbere y'uko byumva ariko iyi company yacu nziza mu rusengero itorero yigisha asenga ibihe byose yabangamiye amahoro y'ahantu uwo bavuga nguyu yo wenda gushimira kwa warambwiye ibya Yesu ubuzima bwanjye bwarahindutse penda gushimira yo wenejejwe n'ubuhamya bwawe kana none ntacyo bintwaye kugwa aka kantu kazatwinga ku rusengero yo wenza bikunda nye dusenga kenshi ku cyumweru kandi si kuruvuye hangaha nanjye nahamenye igihe nari naje muri uyu mujyi po iyo bageze ku rugero babohereza ahantu hatandukanye ubwo nibyo avuga ndizera neza ko ubuzima bwawe muzahirwa Imana iguhe umugisha urakoze cyane noneho kanze ngire akimubwira Johnson dore ubujye mureba mwiriwe nyakubahwa guki ni nkuru batubwiraga amurega ariko ibyo urabizi ntibyemewe muri iyi kampani uzi amategeko n'amabwiriza agenga iyi kampani ndabizi ibyo niyo mpamvu rwose namuburanyije keshi mubwira ntakabisubire kuko ujye ubwebwe bwose bw'iyobokamana aha ngaha ntitubwemera buri umwe wese arabizi hita umumpamagarira nonaha yahageze ufite ikihe kibazo ibi bintu byose ndi kukumvaho ni ibiki uri kureba ugasanga asa nk'urusengero nyakubahwa ntabwo mbyumva dore mfite abakristo abasilamu yewe n'abahindu nk'abakozi bakora muri iki kigo nta n'umwe ndavuga ngo nta n'umwe wigeze yubaka amategeko n'amabwiriza yacu cya Johnson cyumva bari kumukibwirira ndakubo ndumva kandi nkuba amategeko pe ntabwo nyabangamiza ibikorwa byanjye byo gusenga and even if I want to preach to anybody or talk about my religion yewe nigiye nshatse kugirwa nigisha nkavuga ku byitorero I make sure I do it after office hours
ibyo mbikora nyuma y'amasaha y'akazi. And precisely, kandi I cyane usually go outside the gate. Pe, njya hanze y'amarembo, hanze y'igipangu akaba ariyo njya kubikorera. Njye nubaha ubuyobozi kandi niyo myizerere yanjye. Bakubonye wigisha, usenga, usangiza ubutabo, ubwo n'ubwiyobokamana ubwo bw'inyigisho ku bakozi b'iki kigo, yewe n'abakiriye, witwaje kampani. No sir. Uya nyakubahwa. Ubwo ni ukuvuga se ko Johnson ahanga hari umubeshyi. Femi, ubwo ni urukunyita umubeshyi? Femi, are you now calling me liar? Femi, ubwo ni urukutangira kunyita umunyabinyoma? Yabura. Urabona musore muto? Ibi bintu bya Yesu ntibibaho. Si bya nyabyo. Femi, uri umusore mwiza ufite ahazaza heza, kangira icyo nkubwira. Ari bihambaye nkwiringiyemo ndetse n'imigambi myiza nkufitiye. Ariko kubw'iyi myitwarire yawe idahwitse, imigambi nari mfite yo kukugumana mbere y'uko usoje urugerero muri iyi kampani, iyo ngiye kuyihagarika. Ariko nyakubahwa, ngo byose twubatse muri iki kigo twabyubatse nta Yesu. Ibi bintu avuze hari umugabo wabivuze muri Bibiliya bimukoraho. Nebukadinezari yiyumva, dore Babuloni nziza umugwa niyubakiye mu mbaraga z'amaboko yanjye. Akivuga cyo ijwi rivugira ibicu, ahita ahinduka nk'inka ajya kurisha ibyatsi hamwe n'inyamaswa. Hari ibintu bitakwiye gukinishwa. Sasa uyu byararenze, warakerewe rwose ibyo kumuzana muri iyi kampani yacu. Ibyo byararenze, wipica kumuzana. Ariko nyakuba ndatekereza, funga umunwa cyane cyane uri kuvuga ibyo. Nyakuba umeze neza? Nababwiye ngo hari ibintu bidakinishwa. Abantu bagomba kumenya ko nta kintu umuntu yabasha kwiha kitavuye mu kuboko k'Uwiteka Imana yacu. Haleluya. Njyewe nanga abantu bagerageza kwizera muri ibi bintu by'umwuka, ibiremwa by'umwuka. Sasa rwa Johnson ari rukuruguruka umuntu n'ubucucu bwuzuye cyane pe. Ayumva hari ikibazo pe, urahanuza Femi we yabonye hari ikibazo, umuntu yarahumeka bivuye kure. Nyakuba umeze neza? Kigwe ntirabwo nabasha guhumeka. Ako mpumekeramo karihe? In hell. Yesu we, nyuma ko mpumekeramo karihe ko ntabasha guhumeka? Ahageze ufasha ambulance, ahageze ufasha. Femi wakomeza avuga, Yesu mugabo, ibya kinye nabyo ntabizi. Nasoni, funga umuntu ari kuweho, uri kuvuga ibyo gusenga iki? Ari wowe ari kizi ntore wujuje muri bibiro, urukumbu utekereza aho guhamagara polisi cyangwa ambulance ngo dusenge? Urabizi uyu mugabo apfuye ndabigukiraho. Urukumbu gusenga, urabona amasengesho hari icyo yamufasha? Ayiwe nje sinzi waguhamagaye no muri bibiro kandi niwe ariho baraburana undi we ari hafi gupfa, aho guhamagara ambulance cyangwa polisi ngo dusenge weho? Ariko ntabwo yabasha guhumeka. Sekreteri, naha twatangiriye mwibuke. Ayiwe kandi ngiye guhamagara sekreteri. Undi abonye Johnson asohotse arakubona atari icyo gikenewe cyane, ahita ajya mu ijambo ry'Imana. Ibicumuro byacu nibyo yacumitiwe, yashenjaguriwe gukiranirwa kwacu.
kandi imibyimba ye ntiyadukirisha. Iryo jambo ribona muri Yesaya 53:5. Mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, wa ndwara we ndakuziye. Uyu mwuka w'asima, mwuka w'umuvuduko w'amaraso, muri uyu mubiri vamo byihuse, muvemo nubonaha mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Kumbe rwa Johnson rwagarutse, rurumirwa ngo Yesu ayiwe uramwishe mu kuvanga aramwishe. Wasengaga nawe akozaho intoki, wabanza mwishe ukureho ibyo bo kwa kintu we. Ayiwe rikoze ibisa ndabivuze, umwuyu ninde wamuzanye aha? Noneho yishe bosi. Yewe bosi, muraho bosi. Yewe we sekreta, ariko ntabona mbiranze. Alo, ibi ni mu biro bya ambiranse y'igihugu? We wakoze iki? Wamugize iki? Uramwishe? Kandi byose byabereye hano babibona. Umva nyakubawe, nyakubawe wiba iki? Numva iki? Umva, njyewe nzi uwo niringiye, kandi nzi ko amasezerano ye ari ay'ukuri, kandi niyo. Iryo sezerano, iryo sezerano kuvuga ndarizi. Icyo nzi cyo barakwica. Wishwe umuntu, umuryango we urawubwira iki? Uwo babwira we aracyasenga mu ndimi, nimba bayise ngo dore impamvu ukwiye kugira imbaraga. Ayiwe aramwishe, rwa Johnson uba kivuga Yesu, arakanguka avuga Yesu nawe. Hehehe, azabemeza, ndakize. Urakize nyakubahwa, nakize. Urakoze Yesu mugabo. Niwe ndiringije, wakize. Jyewe wangize iki, unkoze iki? Jyewe ntore Femi, wankoreye iki? Ni Yesu, yewe Yesu ndamwiringiye. Rwa Johnson, yewe we bosi, ubuze icyo menye? Menye yuko icyo Imana itabasha gukora icyo kitabaho. Icyo Imana itabasha gukora ntikiba. Mbese muri rusange Imana yashobora byose, ni ukuri. Bosi wari urabizi, njye nari mbizi yuko ikintu hari umunsi umwe izatunezeza, tuzaterwa ishemwa nayo. Umva ibyo byose bivuze? Ndabizi. Ubundi kubwiriza abantu si amagambo, ibikorwa. Niyo mpamvu muri Mateyo havuga ngo reka imirimo yawe myiza igaragara imbere y'abantu, bahere kubahimbaze sohoye mu ijuru. Nuko bimeze. Bose basoza bavuga ngo gushidikanya ku kwizera kwawe si Imana ikukugerageza, ahubwo ni ukuri kuri gushaka gututumuka kukaza ahagaragara. Ndetse kukakubohora. Ngira ngo nanu kugenze yari Didi ubakunda, ubifuriza amahoro ava ku Mana. Imana ikomeze kubarinda. Bye.